Reka nongere ngusuhuze rero nkwifuriza kugubwa neza wowe ukomeje kubana n'inyunguramagambo official mu buzima. Rero hari ibintu byinshi tugenda tunyuramo, hari ibitubaho, hari ibyo twebwe dukora ubwacu, rimwe na rimwe rero ugasanga n'ibyo dukora ari indwara cyangwa se ari ibimenyetso by'indwara, ariko twe tukumva ari ibisanzwe. Nk'ubu ngubu abantu bazi neza ko ukunda imibonano mpuzabitsina bishobora kuba indwara ni bake cyane. Barakumva abantu babivuga bati ni indwara, uriya yararwaye kubera ko akunda imibonano mpuzabitsina, ukaba rimwe na rimwe wanabimushinja cyangwa ukamuveba ukamubwira uti nibyo wigira, ariko kandi buriya tugomba kumenya ko sex addiction cyangwa se gukunda bikabije imibonano mpuzabitsina igihe kigera bikaba indwara aho kuba ibyo abantu bakunda bisanzwe. Ibi rero uko byagenda kose ntabwo mu bantu bose byafata, bikunze haba harimo n'ibyamamare ari nabo ndi buze kuvugaho nyine kubera ko ari ibyamamare. Yes, biraza kugutungura rero nugenda wumva aba bagore n'abakobwa ngiye kukubwira uburyo bwabo bitangira ubuhamya bavuga ko babaye imbata z'imibonano mpuzabitsina. Ntitubyitiranye n'ubusambanyi. Ubusambanyi n'imibonano mpuzabitsina biratandukanye. Hanyuma rero je ntabwo ndi butinde, ahubwo gumana n'inyunguramagambo official, hanyuma nze nkubwire aba bagore bagera ku 10 bagiye bagira gutya bagakunda imibonano mpuzabitsina bisanzwe. Ubwo muri bo baravuye barakira, bigeraho nyine biba nk'ibisanzwe, bagaruka mu murongo usanzwe, ariko hari nabo tutamenye irengero ryabo. Turahera rero ku cyamamarekazi mu gukina filime yitwa Zoe Saldana. Uyu yamamaye cyane muri filime Avatar, nawe yatangaje ko gukunda cyane imibonano mpuzabitsina byabaye nk'ingeso kuri we. Ibi yabivugiye mu kiganiro n'umwongerezakazi Amanda Cadenet muri 2019, ubwo we yivugiye ati nanjye ntaho ntandukaniye n'ababaye imbata y'ubusambanyi, ati ndabikunda cyane, ati nta kintu kimwe umunezero nkabyo, kandi mba numva nabikora buri kanya, ati nuko bitankundira. Uyu ni Zoe Saldana, tumusanze ku mwanya wa 10. Hanyuma ku mwanya wa 9 rero tudatinze, aracyamamarekazi muri sinema, ari no mu babirambyemo cyane kuko ni na mukuru yitwa Jennifer Lewis, ubafite imyaka 67. Benshi bamwita Mother of Black Hollywood. Mu gitabo cye yise rero Walking in My Joy in This Street, yagisohoye muri 2022, yanditsemo ko akiri inkumi yakunze kunyura mu bihe bitoroshye birimo no gukunda cyane imibonano mpuzabitsina ku buryo yaryamanaga n'uwabonye wese. Kuba uri umugabo, cyakoze ngo umubyeyi we yaje kumushakira ubufasha bw'ubuvuzi kugeza igihe yabiretse asubira ku murongo usanzwe. Ni umukecuru rwose ubu ngubu ubona ko ashima Imana nk'uko tujya tubivuga. Yari ku mwanya wa 9 rero, akitwa Jennifer Lewis. Hanyuma ku mwanya wa 8 urasanga witwa Nicole Nalani. Nicole Nalani ni umunyamidelikazi, yabanje kuba umukinnyi wa filime z'urukozasoni, aza kuzireka rero. Atangaje ko ingaruka ya mbere yavanye muri uyu mwuga ari ukuba imbata y'ubusambanyi, ubwo ni ukuba imbata y'imibonano mpuzabitsina, dore ko ngo ari byo yahoragamo mbere y'uko abihagarika. Yarivuje nawe. Ibi byakomeje rero kumukurikira kugeza muri 2018 agiye muri rehab, nizanzu nyine zizamo abantu bagahura n'abaganga bakabaganiriza, naho twabita ko ari nko kwa muganga. Iyi rehab rero ngo ni abantu baba barabaswe n'ingeso zigiye zitandukanye, naho haraganirizwa abasha kuba yabicika. Yarari ku mwanya wa 9, ku mwanya wa 8 yitwa Nicole Nalani. Hanyuma ku mwanya wa 7 turasanga Amber Smith. Amber Smith ni umunyamidelikazi, akaba n'umukinnyi wa filime uzwiho kuba yaratanze ubuhanya bwo
kubimbata y'imibonano mpuzabitsina muri 2012 mu kiganiro Celebrity Sex Rehab cyakorwaga na Dr. Drew Pinsky cyanyuraga kuri televiziyo VH1. Iki gihe rero Amber Smith yavugaga ko yifuza muganga w'inzobere wamufasha kurwanya ubu burwayi bwari bumaze kumubaho nk'ingeso. Buri ingeso ni ikintu nyine utareka. Umunyarwanda yaravuze ngo kamere ntikurwa na reka, kandi nanone buriya yavuga ngo ugiye mu rugo rw'undi asiga ingeso kw'irembo, ariko nanone nyakibi ntirara bushyitsi. Ingeso nayo buriya iba ari nk'inkorora ntiyihishira, hari igihe kigera bikanga. Hanyuma ku mwanya wa 6 turasanga witwa Danielle Staub, umuhanzikazi uri mu bakunzwe cyane muri Amerika witwa nyine Danielle Staub, wahoze ari n'umumansuzi abo bita strippers. Akiri inkumi yemeye kumugaragara ko gukora imibonano mpuzabitsina byabaye ingeso kuri we. Ibi akaba yarabitangaje mu gitabo cye yanditse cyitwa The Naked Truth yasohoye muri 2012. The Naked Truth ni nko kuvuga ngo ukuri kwambaye ubusa. Uyu mugore kandi anazwiho kuba ari mu byamamarekazi byabanye n'abagabo benshi. Yitwa Danielle Staub, yarari ku mwanya wa 6. Hanyuma ku mwanya wa 5 turahasanga umukobwa mwiza hano yitwa Paris Hilton. Paris Hilton ni umunyamideli, umukobwa w'umuherwe, no kuvuga ko ise nyina ari umuherwe Richard Hilton. Yamamaye muri 2001 ubwo yakinaga filime y'urukozasoni afite imyaka 20 y'amavuko. Kuva iki gihe rero yanatangiye kujya acuruza amafoto y'ubwambure bwe mu binyamakuru no kuri murandasi internet. Kuba yaravuze ko ari imbata y'imibonano mpuzabitsina rero ntibyatunguye benshi muri 2016, kuko yarasanzwe azwiho iyi ngeso nyine igihe yarakiri muto. Urumva umuntu wakinaga nyine na zira filime abanyarwanda bita urukozasoni. Yarari ku mwanya wa 5 akitwa Paris Hilton. Hanyuma ku mwanya wa 4 ntabwo turi butinde rwose turasanga witwa Lindsay Lohan, umwe mu bakinnyi ba filimi bakanyujije Hollywood. Lindsay Lohan wigeze no kuba mbata y'ibiyobyabwenge rero, dore ko yanahoraga muri rehab. Twabonye ko ari yanzu abantu baganirizwamo kubera bafite ingeso zababanye karande. Yaje kubimbata rero y'imibonano mpuzabitsina nk'uko yabyitangarije muri 2018. Lohan yavuze ko amaze igihe afite iki kibazo, kandi ko yatangiye kukigira cyane muri 2010 ubwo yafungwaga kamara umwaka n'igice muri gereza. Byatumye rero aryamana n'abagore bagenzi be bari bafunganywe. Yitwa Lindsay Lohan, yarari ku mwanya wa 4. Hanyuma ku mwanya wa 3 turahasanga umudamu hano witwa Jada Pinkett Smith. Jada Pinkett Smith unika buhariwe mu gukina filime, akaba n'umuhanzikazi. Jada Pinkett Smith rero ni umugore w'icyamamare wa Will Smith. Nyine Will Smith niwe cyamamare, azwiho kutagira ibanga ubuzima bwe, dore ko anakunze kwinubirwa na benshi kubera gutangaza byinshi ku rugo rwe na Will Smith. Mu gitabo Jada aherutse gusohora yise Worth kivuga ku buzima bwe, yanditsemo ko kuva akiri inkumi yikundiraga cyane gukora imibonano mpuzabitsina, gusa ngo byiyongereye amaze kubana na Will Smith. Muri iki gitabo avuga ko kubera ko yarasigaye ahoza Will ku nkeke y'iki gikorwa, byabaye ngombwa ko amugurira ibikoresho byo mu buriri, ibi bizwi nka sex toys, kugira ngo bijye bimufasha kwimara ipfa igihe Will adahari. Yitwa Jada Pinkett Smith, yarari ku mwanya wa 3. Hanyuma rero ku mwanya wa 2 turasanga umuhanzikazi w'icyamamare cyane, muramuzi, yitwa Britney Spears, wigeze kwifatira mu biganza bye injyana ya pop mu myaka ya kera. Nawe yaje kwisanga rero gukunda gutera akabariro. Buriya se umugore nawe atera akabariro, ariko ubwo nibyo byamuviriyemo rero ingeso
bigeraho biba indwara. Uyu ariko si we wafashe ya mbere ngo atangaze kumugaragara ko yabaye imbata y'ubusambanyi, ahubwo umugabo we wa kabiri nyine Kevin Federline bafitanye abana babiri, niwe wabivuze bwa mbere mu 2015. Hanyuma ku mwanya wa kabiri turasanga witwa Britney Spears, niwe twari tumaze kureba. Ubwo ku mwanya wa mbere hari igitangaza kazi cy'umukobwa muramuzi cyane, ni cyabamare koko yitwa Angelina Jolie, kwikubitiro ry'ibyamamare kazi rero by'imbata y'imibonano mpuzabitsina. Hari uyu ngoyo wabaye icyamamare muri sinema yitwa Angelina Jolie, wanahishuye ko iki kibazo cyamubereye ikibazo gikomeye cyane ndetse kiranamusenyera. Muri 2017 umugore ari mu bakomeye i Hollywood yatangaje ko akunda imibonano mpuzabitsina ku kigero gikabije, ku buryo biri mu byatumye atandukana n'umugabo we wa kabiri Billy Bob Thornton. Ubwo ntawuzi niba no mbere atari ibyo bapfuye. Avuga ko atarakibasha kumunyura mu buriri bikamuviramo guhora mu ntonganya, ndetse yemera ko yanamucaga inyuma akigira mu bandi bagabo. Iki gihe abitangaza, Jolie yavuze ko agitandukana n'uyu mugabo mbere yo kubana na Brad Pitt, yitabaje abaganga ngo babanze bamufashe bamuvure. Yes, ngabo rero bara abakobwa n'abagore 10 bagiye babatwa n'ingeso, bagiye bahura n'indwara yo gukunda imibonano mpuzabitsina. Mu gihe nawe wumva byakubanye ikibazo, nakugira inama yo kujya kwa muganga, baragufasha bigakemuka. Wumvise ko hari benshi bagiye bajyayo kandi batanga ubuhamya ko bakize hanyuma bagasubira mu buzima busanzwe, ndetse ingo zabo zikongera zikubakwa zigakomera. Komeza kubana rero n'inyungura amagambo official, usangiza abandi ibyo dukora, hanyuma kanda subscribe kandi no kukazogera, hanyuma numara gukoraho ibyo nakoze uzajya ubibona mu bambere. Dukomeze tubane no gukunda cyane inyungura amagambo official.